Nongere mbifurize kuryoherwa n'impera z'icyumweru cya nyuma cy'ukwezi kwa kabiri. Ni amakuru y'imikino tugiye kurebera hamwe hano kuri Verite TV. Nge mugiye kubana muri aya makuru y'imikino ni Sezerano Verite nk'ibisanzwe cyangwa CMC Verite. Ni byinshi cyane tugiye kurebera hamwe biriho biravugwa mu mupira w'u Rwanda mu nguni zigiye zandukanye, ariko tukagaruka muri ekipe ya Rayon Sports kubabwira ngo bimeze bite. Uraza kunyemerera umwanya nk'uyu nguyu abariho tuza no gutangirira cyangwa se tuza gutinda, kuko harimo byinshi byo kugenda bivugwa nyuma yo gutsimura Musanze Football Club. Ntabwo bikiri inkuru ko ekipe Rayon Sports yatsinzwe na Musanze Football Club igitego kimwe ku busa nk'uko byagenze mu mukino wa fazari nyine wari wabanje. Nabwo ubwo ekipe ya Musanze Football Club yakiraga Rayon Sports hariya mu karere ka Musanze kuri stade ubworoherane ya karere ka Musanze, yaje kuyitsinda igitego kimwe kiza cy'ingusho cyatsinzwe na Peter Agbrevor. Icyo gihe imvura yari yaguye, abafana bavuga bati bibuga nk'ibi ntabwo byagakwiye gukinirwaho shampiyona y'u Rwanda, ati bagakwiye kureba kuntu rwose Musanze Football Club yagira ikibuga kizima. Ibyo byavuyeho yaje kwisubira rero kwitara irayikonfirma, yereka ko nyine iri mu bihe bibi, igomba kuyifatiranya ikayihonda ikayikubita rumwe rw'ingusho. Ntabwo tujye kubitindaho, tugiye kwinjira mu makuru y'imikino no kugenda avugwa ku mutoza Yurian Med. Ese igikombe cy'amahoro cyo araza kugitwara? Murabizi uyu mutoza agera hano mu Rwanda hari amagambo yatangaje nababwiye ntari buze gusubiramo, ariko mu rwego rwo kugira ngo tubageze inkuru nziza kandi yuzuye turaza kuyasubiramo neza cyane. So uraza gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane. Ikindi nanone ushaka kujya muri group ya Verite TV ndetse na Rosport twandikira kuri nimero yacu WhatsApp 0972078588. Reka nizere ko wamaze gukanda subscribe. Mirongo twerekeza muri Rosport, reka mbanze nkubwire ko rero igitego rimwe rukumbi cya Isdo Kigali ari cyatsinzwe na Hussein Shaban Chabarara cyayihesheje insinzi imbere ya Police Football Club. Umutoza Mashami Vensa nyine yuzuza imikino itandatu yikurikiranya muri shampiyona ataratsinda umukino n'uyu numwe. Rero Police Football Club yari yakiri AS Kigali kuri Kigali Press Stadium ku isaha ya saa 9 hari mu mukino w'umunsi wa 22 wa shampiyona ya 2023-2024. Iminota ya mbere rero y'umukino umupira wakinirwaga mu kibuga hagati cyane, nta mahirwe afatika yabonetse kugeza ku munota wa 42 ubwo Hussein Shaban Chabarara yatsindiraga AS Kigali igitego cya mbere kuri penalty. Police Football Club rero yatangiye igice cya kabiri ishaka kwishyura iki gitego ku munota wa 71 witwa Chukuma yahinduye umupira mwiza, ariko Ismaila Moro ananirwa kuwushyira mu izamu. Ku munota wa 84 rero Kayitaba yabonye amahirwe ariko ateye mu izamu ukubita igiti kizamu, umukino warangiye ari igitego kimwe ku busa. Ku munsi wo kuwa gatanu rero uyu mukino wa Rosport wenda nkunyure imwe mu mikino yarangiye turaza kugarukaho cyangwa se twakomeje kugira tugarukaho, warangiye Musanze itsinze Rosport kimwe ku busa. Kuri umunsi wo kuwa gatandatu tariki ya 24 Gashyantare mwaka 2024 Muhazi yatsinze Etoile de l'Ouest ibitego bibiri ikomeza kuyitsindagira, yimanura yibwira ko rwose aho yakagombye ko ari mu cyiciro cya kabiri. Polisi nyine ukora uko byatsinzwe na SDO Kigali igitego kimwe ku busa. Amagaju yagize atya akubita Gasogi United ibitego bibiri ku busa. Marine Football Club yafashe Kiyovu Sport irayipfunyika mu gafuka, irangije iyishira ahirengeye aho abantu bareba, irahondagura, iravutura, irangije irahambura ati taha mu mujyi wa Kigali. Amagaju yakubise Kiyovu Sport ibitego bitatu byose ku busa. Kuri iki cyumweru hari imikino igiye itandukanye. Mukura Victory Sport iraza kuba yakiye Apre Football Club mu mukino w'ishyiraniro, nanone kandi Tense iraza kuba yakiye Sunrise. Gorilla Football Club iraza kuba yakiye Bugesera Football Club. Ni byinshi byo kugenda bitangazwa, ariko umukino tugiye gutindaho cyangwa se tugiye kwibandaho ndatekereza ko cyangwa se tuzakomeza kugenda tugarukaho mu makuru yacu y'imikino. Ni umukino wa Mukura Victory Sport ndetse na Apre Football Club, ahubwo tugiye kwinjira muri ekipe ya Rayon Sports. No mu Faransa Julien Mette kuva yagira mu Rwanda muri mutarama 2024
yaje gukora wenyine nta mwungiriza afite cyane ko yari yabujijwe kumuzana kuko ngo hari Muhammad Wade. Uyu ageze mu Rwanda yasanze uyu munyamurutaniya yarivumbuye rwose. Reka ibya Muhammad Wade tureke kubigarukaho. Byabaye ngombwa kudakorana ndetse Julien Mete yerura ko atiteguye gukorana n'umuntu utarigeze amuvugisha. Kuri iyi nshuro umutoza wa Rayon Sports ari gukorera muri kondisiyo zigoye. Muri kondisiyo zigoye ruko kugenda gukoreramo yuko nta mutoza wungirije afite. Nyuma yo gutakaza umukino wa Musanze Football Club nahoze ndiho ndabona abakunzi ba Rayon Sports ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye haba amagrupu ya WhatsApp ndetse n'umukino ukirangira bakomeje kugenda bavuga bati uyu mutoza yateze Rayon Sports agatego kugira ngo azongererwe amasezerano muri sezita. Umusaruro mukeye wose azagira ngo niyo yarate igikombe cy'amahoro ngashobora kuzabwira ubuyobozi bwa Rayon Sports ati ngiye murabona nakoze muri kondisiyo zigoye nta bakinyi nari mfite icyo kirumvikana cyo wacyumva. Ati nasanze muri ekipa abakinyi ntagize uruhare mu kugura icyo wacyumva ukagihana agaciro. Ariko abakunzi ba Rayon Sports batekereje byagutse reka mvuge ngutyo cyangwa se bashiramo analyse zabo baravuga bati uko kwa Julien Mete kutaza n'umwungiriza kutanzura ku mutozo ugomba kumwungiriza atubwo azabazanye umusaruro muke ati ngashobora kuzabwira Rayon Sports ati nge mwanyongera amasezerano kuko nakoze muri kondisiyo zigoye nta mutoza wungirije ndetse ntafite n'abakinyi beza. Bakinyi Rayon Sports bakomeje kugenda bigarukaho. Ese ibi byaba ari byo? Ese nizihe nyungu Julien Mete yaba afite mu kwanga umwungiriza? Gusa mu minsi yashize yatangaje ko ngowe atemerera mu batoza bungirije. So abenshi bakavuga bati Rayon Sports yagakwiye kureba kuri kazana umwungiriza hakiri kare kugira ngo uyu Julien Mete atazagira urwitwazo. Hari igihe umutoza azari mushya agafatira akaba yatsinda iyo mikino ine yego ariko turebe se imikino yatsinze ni iyi yatsinze twari Dorest ahubwo atsinda Police Football Club birangira bityo gutsinda etwari Dorest ahonaga ko rwose bayitsinze bigoranye igitego cya Muhirekeve cyaje mu minota ya nyuma hafi ku minota 89. Enjo bavuga bati nubwo watsinze watsinze utamerita kubera ko nta bakinyi ufite. Gusa benshi bitekerezo naha gaciro gakomeye cyane bavuga bati dufite umutoza mwiza ariko nta bakinyi dufite. Igihe twari dufite abakinyi beza nta mutoza mwiza twari dufite. None dufite umutoza mwiza nta bakinyi dufite. Bitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports ni byinshi cyane. Gusa kuri iyi nshuro amakuru ahari cyangwa se ari kugenda agarukwaho ngo yuko uyu mutoza Julien Mete nta gihindutse cyangwa se ukazitwara muri iyi sezo ngo nibyo bizagena nimba azakomezanya na Rayon Sports cyangwa se nimba azongererwa amasezerano muri ekipe yambara ubururu n'umweru. Mbere agitsinda kunzi ba Rayon Sports bari batanye kuvuga bati yongererwa amasezerano na nubu ndacyabona ababitsimbarayeho. So gusa nubwo bimeze ngutya Rayon Sports iri ku mwanya wa mbere mu mikino yakiriye kuko ifite amanota 26 mu mikino yakiriye. Mukura ifite nayo amanota agera kuri 22 mu mikino 11 yakiriye. Musanze mu mikino 11 yakiriye ni ya gatatu ifite amanota 21. Kiyovu Sports mu mikino 10 yakiriye ifite amanota 20 ni ya kane. Police ni ya gatanu mu mikino yakiriye nayo mu mikino 10 yakiriye ifite amanota 20 inganya na Kiyovu gusa nyine batandukanyijwe n'ibitego. APR mu mikino yakiriye ntabwo ihagaze neza mu mikino 9 ifite amanota 19. Gusa andi makeup afite imikino 11 ubwo ari yushima imikino 2. Nuvuga ngo iramutse itsinda inzi imikino 2 ifite na nubundi yagira amanota 25 ikaba ya kabiri Rayon Sports ikayiza imbere iyirusha inota rimwe. So ni ngutyo bimeze iyo nimero tutakagombye kurenza ingohe gusa nge uraza kunyemera nze kugaruka n'andi makuru ari buze kubagezweho. Reka twe duse nk'abasoreza aha ngaha mukomeze mugira ibihe byiza. Astravista.